bari kaze bakunzi batorotoro chano chano cyabo inyigisho zitandukanye z'ubuhinzi ukoresheje ikoranabuhanga cyane cyane ibanda kuri torotoro ukoresha torotoro mu mirimo itandukanye y'ubuhinzi uyu mwanya rero twifuje kubabwira ku mashanyarazi akoreshwa muri torotoro hari byinshi hari aho ayo mashanyarazi ava ese yifashisha mu bihe bice se wakora iyihe maintenance kuri ayo mashanyarazi ndetse n'ibindi tugiye kubiva imuzi ari kumwe na Venus te nk'uko bisanzwe nk'uko bisanzwe rero imbaraga zikoreshwa ziba zigomba kugira aho zituruka amashanyarazi rero nazo ni imbaraga zikoreshwa muri torotoro zikaba zituruka mu gice cyitwa batteri cyangwa batteri ni igice kiba navuga gifunze hafi na moteri kikaba kifitemo amashanyarazi mo indani hari ma chemicals yagenda aberamo indani ama reaction akabamo nk'uko batteri zigiye zitandukanye amoko ariko finalo mu cyo tuba dukeneye mu muriro kuri borne za ziyo batteri nibyo birangira biduhaye umuriro kuri borne za batteri hanyuma uwo muriro tukawushyira ku masinga agiye awutwara mu bice bitandukanye bya torotoro kugira ngo akoreshwe uko bikwiriye tugira rero insinga zigiye zitandukanye ariko twibanda ku positifu na negatifu cyangwa se insinga zifite ikimenyetso cyo guteranya n'icyo gukuramo niyo miriro niwo muriro navuga ko tuba dufite muri rusange hanyuma rero nk'iyo tugiye gucana cyangwa gustatinga torotoro yacu cyangwa se moteri ko dutatinga injini kuriya dushyiramo urufunguzo tuba tugiye gukoresha wa muriro ugiye kuva muri batteri uwo muriro iyo dukoresheje urufunguzo wagenda ukajya mu gice cyitwa statamota cyangwa se demareri noneho demareri ikagenda ikiyangirina kuri flywheel noneho ikazunguza flywheel ifunze kuri crankshaft nayo n'amapisto byose bya bihe twabonye muri moteri bikaba hanyuma moteri ikaka igatangira gutanga imbaraga hanyuma iyo twakije ya statamota yacu ihita ifata wa muriro iba yafashe wa muriro wo muri batteri ikawugabanya ko batteri akenshi ziba zifite volte 12 uretse ko hari na sisteme zigira 24 cyangwa 24 volt twebwe reka tuyivugire kuri 12 kuri 12 volte zari ziri muri batteri rero iyo tumaze kwatsa buriya zihita zimanuka zikagera nko ku 9 cyangwa 8 aho ngaho ntabwo zishobora kuba zakongera kwatsa ya moteri yacu ku yindi nshuro niba tutazongera ni nayo mpamvu kuri moteri haba hari igice cyitwa alternator cyangwa alternator gishinzwe gukora andi mashanyarazi nanone azifashishwa mu kujya gusharija ya batteri hari ibindi somo twigeze kubona uburyo basharija batteri kuri sharijeri bisanzwe ahandi dushomeka kuri uyu muriro dukoresha mu mazu tukayisharija ariko ni igihe ubwo wenda batteri yashyizemo umuriro ariko moteri itari gukora iyo moteri rero yatangiye gukora nayo ifite sharijeri yayo ariyo twari tuvuze ko yitwa alternator iragenda igacaginga ya batteri ikongera ikayisubiza kuri volte 12 zamara kugeraho ubwo iyo sharijoma ihita yikupa hari uburyo bikoze igahita ihagarara noneho wa muriro urimo kuba genere cyangwa kubyarwa n'iyo sharijeri nari maze kuvuga yitwa alternator ugakomeza ugakoreshwa izindi electrical accessories cyangwa se ibindi bice bikoresha amashanyarazi aho twavuga nk'amatara twavuga nka radio twavuga nk'amahoni twavuga nk'ibinyoteri bitandukanye ndetse hari naho bashyiramo n'amafirigo ugasanga uwo muriro urimo gukoresha ibyo bice byose bya torotoro
hari ubwoko bubiri rero bw'amabateri dukunze gukoresha muri torotoro. Ubwoko bwa mbere ni bateri zifunze burundu ziri sealed, ukayigura ifunze neza ku buryo niyo uhengetse ubona ko ya electrolyte cyangwa se za yamaza bari mindani ibari ku muntu yabivuga adashobora kumeneka. Izo akenshi ziba zifite expiration nk'iy'imyaka ibiri cyangwa se itatu. Hanyuma hakaba n'izindi ku rundi ruhande zifite udufuniko hejuru hahandi ushobora gufungura, ndetse niyo uyihengetse yamaza arimo imbere ashobora kumeneka akameneka hanze. Ubwo izo ngizo bivuga ko habaho no kwitwararika kugira ngo umuhengeka ariya mazi arimo imbere atakumenekaho, cyane ko ahita yangiza ikintu cyose aguyeho. Hanyuma rero mu guhitamo izo bateri, akenshi muri torotoro dukoresha izo zifunze ziri sealed, cyane ko niba turimo guhinga duhengama tugira gute amazi ntabwo ashobora guhita ameneka ku buryo bworoshye nk'uko nari mbivuze. Izo nizo akenshi dukoresha, nubwo nizo zindi nazo tuzikoresha. Izo navuga ngo zifunguye rero nazo zifite ubundi mwihariko, kuko iyo y'amazi y'imbere cyangwa se ubukana bwayo bwo gutanga umuriro bugenda bugabanuka, barayamena bafungura bakayamena bagashyiramo ayandi mashyashya, ubwo urumva ko bateri iba yongeye ikagarura ubuzima. Ukaba wayamena kabiri, gatatu, kane, urumva ko yo ikora igihe kirekire. Ariko nyine nayo ikaba ifite icyo kibazo cy'uko uramutse uhengetse yahita ameneka, ugasanga biguteje ikibazo. Kandi murabizi muri torotoro tuba tugenda mu murima ahantu hataringaniye, ubwo urumva ko ibyago by'uko wahengama bikameneka biba ari byinshi. Hanyuma rero izo bateri zacu uburyo tuzifata neza, birumvikana tureba kuri ya mitwe yazo ntabwo hagomba kuzaho ibintu by'imyanda. Hari igihe usanga haraje ibintu bimeze nk'ifu, biriya tuba tugomba kubihanagura uburyo bateri yacu iguma iri steke cyangwa se yuhumutse. Ikindi nko kuri iyo bateri twavuze iba ifunze burundu, hari akantu k'agatara urebamo ukajya ubona amakureri cyangwa amabara atandukanye. Iyo ari nshyashya igatangira ari icyatsi, bivuze ko iyo bateri yawe ifite ubuzima bwiza. Hanyuma uko uyikoresha hari igihe kageraho kagahinduka umukara, ubwo biba bivuze ngo iri mu rugendo, irimo irasatira gusaza. Aho ishobora gushyiramo umuriro, ariko muri icyo gihe iba ishobora gushyiramo umuriro bitewe wenda n'uburyo wayikoresheje, itarimo kongera kwicaginga, ukaba wayifata ukayijyana kuri sharijeri ukayicaginga neza ikongera igasubiramo umuriro nta kibazo. Ariko ubwo iva kuri iryo bara ry'umukara ikagenda ikagera ku mweru, rya bara rigahinduka umweru, ubwo bikaba bivuze ngo iyo bateri yawe irashaje burundu. Ndetse n'iyo wayifata ukayijyana kuri sharijeri ukongeramo umuriro, birangira wa muriro n'ubundi ntawe ugiyemo, ubwo garanti yayo iba yarangiye. Icyo gihe rero ukayibika, navuga ngo urayidekarasa, urayijugunya, hanyuma ukagura iyindi. Hanyuma niba tugiye kuri ya yindi bahindura amazi, uko imbaraga za ya mazi zigenda zishira, uko ibika umuriro, kuko hari igihe uyicaginga, tuvuge niba yageze kuri 12, wakwatsa rimwe wenda moteri yawe igafiringa ntiyake, wakongera kwatsa ugasanga umuriro warangiye. Buriya imbaraga za ya mazi y'imindani mu kugira ngo zitange amashanyarazi ziba ziri kugenda zishira, niho hahandi ugenda ukagenda hahandi babikora bagafungura ayari arimo bakayamena bakongera bagashyiramo amashyashya, bateri yawe ikagarura ubuzima. Ubwo yo ni ukuvuga ngo ugomba kwita ku buryo itari buze guhengama ngo ya maside y'indani ameneke, cyangwa se niba bibayeho bikameneka ushake ikintu ubihanaguze, ariko wiporoteje kugira ngo bitakugeraho, hanyuma ya bateri yawe igume ikeye yumutse. Hanyuma rero niba tugiye kuyishyira kuri traktori, ubwo ni ukuyishyiraho ku buryo hahandi hari positive
ajya ku rusinga cyangwa se igikondo kifunze ku mashini nyine cya positive hanyuma negative nayo ikajya kuri negative. Hari igihe rero ushaka bateri tuvuge umuriro ugushiriyeho mu nzira, ubonye undi muntu ufite imodoka cyangwa se indi tarakiteri ugashaka kugira ngo agufashe, bya bindi twita ngo ni ukuranforosa, ugafata bateri yawe ugashaka kugira ngo uranforose. Icyo gihe biba bisaba ko ubyitwararika ukamenya ngo bateri ugiye kuranforosisha nayo niyo mu bwoko bumwe n'ubw'iyo ugiye gukoresha. Aha kuvuga ubwoko ni ukuvuga volt, niba ari 12 wowe ukoresha biravuga ngo ubwo ugiye kuzana indi nanone ya 12 ukayifata. Ushobora gukoresha amasupana cyangwa se ushobora gukoresha amapensi, hari amapensi yabugenewe uburyo ufata positifu ya yayinduzanye ukayihuza na positifu ya ya bateri yawe iri muri porokoto, negatifu nayo igahura na negatifu. Icyo gihe biba bivuze ngo wongereye umuriro cyangwa intensite, ariko za volte cyangwa tansiyo z'amabateri zo ziba zikiri 12. Izo mbaraga z'umuriro zifite aho zikorerwa cyangwa se source, kugira ngo zigere aho zikoreshwa zinyura mu nzira ndende. Inzira ndende rero umuntu yavuga muri makeya, iyo zivuye kuri source cyangwa kuri bateri cyangwa se kuri alternateri ya yindi itanga umuriro, iyo moteri yaka uwo muriro uragenda ukanyura mu masinga atandukanye, ukagenda ukanyura mu bikoresho bya protection. Ni ukugira ngo nyine ntihazabaho nka short circuit, ibyo bikoresho biza n'ibya security. Icyo gihe tuvugamo nka za fuses cyangwa se fizibure, murabizi ko iyo habayeho kuri circuit agafizibure karashya, hanyuma bikavaho ngaho bikanyura no muri za switch zitandukanye cyangwa se amaputo puswari hahandi ukanda, tuvuge niba ari nk'itara rikaka bikabona ko umuriro wavaho kuri iyo switch bikabona kugera aho umuriro uri bukoreshwe. Bishobora kuba ari itara, bishobora kuba ari honi, bishobora kuba ari radio n'ibindi. Rero iyo nzira umuntu yakabaye ayiziho muri makeya, ndavuga cyane cyane nk'umufarita ukoresha toroto yakabaye ayizi, kuko hari igihe paragisida nka generateri cyangwa se ya alternateri itanga umuriro mwinshi, noneho ukagenda aho kugira ngo ryatara rishye cyangwa se aho kugira ngo radio ishye, ya fuse ya yindi ikora akazi ka protection akaba ariyo ishye. Icyo gihe rero uba ugomba kumenya ngo niba itara ritatse byagenze bite, ese ndabirebera hehe. Ikindi nanone hari igihe hashobora kubaho kuri sirikwi za nsinga, niba ziri kugenda zikanyura ahantu urusinga rugaba rwakora nko ku cyuma. Icyo gihe iyo rukoze ku cyuma rutari rwanyura muri ya nzira yose yabugenewe, icyo gihe haba habayeho short circuit, insinga urusinga rwa positifu n'urwa negatifu bigahura bitari byagera aho byakabaye bihurira, kuko ubundi bigomba guhurira muri receiver cyangwa se cya gice gikoresha amashanyarazi muri rusange. Iyo bihuye mbere rero haba habayeho ikibazo, aho kugira ngo ibintu bindi bishye, amasinga ashye cyangwa ibintu byangirike, ya fuse ihita ikupa, noneho ya sisiteme yose ikaba ibaye protege cyangwa igiye mu mutekano. Rero birumvikana ko tugira fuse zigiye zitandukanyije imbaraga cyangwa rating bitewe n'amareseputeri uko akenera umuriro mwinshi cyangwa se mbese ugiye utandukanye, kuko zose ntabwo zinganya capacity. Bivuze iki rero? Bivuze ko igihe hari reseuteri runaka itarimo gukora, bikaba bigaragara yuko hari fizibure yagize ikibazo irimo guproteja wenda kuri sirikwi cyangwa se umva current, byaterwa n'ikibazo aho cyaturutse, uba ugomba kumenya ngo iyo fizibure niba ugiye kuyihindura uzane indi bingana, kuko nuzana inini mu gihe hari intoya n'ubundi ya protection ubwo ntabwo izabikiriho. Ibi bigashaka kubwira aba
operator bamwe na bamwe bajya babikora ugasanga niba sanze nka fizibure cyangwa fuse yahiye ntabwo banjije kumenya icyayitwitse ngo se nkaho ashyiramo ubushakisha agahita afata indi ayiboneye ku ruhande agahita ashyiramo cyangwa se agafata agasinga akazengurutsa kuri fuse akongera agacomekamo icyo gihe abakoze amakosa akomeye cyane ari nawo uzajya gusanga wenda ibisinga kuko biba binyura mu kintu kimwe ugasanga byagiye birashya birashya burundu kuko ya protection ntiyabayeho cyangwa se na torotoro ikaba yanashya yose ukabonira burumanye mujya mu byumva ngo imodoka ngo yahiye cyangwa torotoro yahiye hari igihe biba byatewe n'icyo kintu iyo system ya protection rero ugomba kuyitwararika ukamenya ngo niba fizibure yahiye ngomba kugura indi binganya imibare babusanga hari izanditseho 10 hari izanditseho 5 15 20 izo ni intensite z'umuriro ziba zigomba kunyura mwaho ukagenda niba hahiye 10 ugashyira mu 10 ugasanga niba hahiye 20 ugashyiramo 20 gutyo niyo washyiramo agasinga wenda kugira ngo ube wiyeranjuve mu murima ariko ubugomba kubanza ukamenya ngo nta kindi kibazo kiri buze kuba wamara kugera aho ugera ugahita uyikuramo ugashyiramo icyashya uretse ko wakabaye wishyira mu mutwe yuko gushyiraho agasinga byo bivuyeho ntuzigere ugashyiraho kugira ngo uyirinde kandi murabizi ko impanuka z'umuriro zo ziba ari hatari amashanyarazi muri torotoro rero akoresha ibice bigiye bitandukanye ariko nk'umushoferi hari ikindi nacyo mugomba kwitwararika ikintu cyitwa igipimo cy'ubushyuhe bwa moteri kiriya mujye mucyitwararika kuko iyo moteri ishyushye ikarengera biba ari ikibazo kandi nk'umuopareta cyangwa umuntu utwaye torotoro aba ugifite imbere ye aba agomba komeza agikurikirana kimwe n'igipimo cy'amazutu ibyo byose bikoreshwa n'amashanyarazi mujye mubyitwararika kugira ngo mwirinde ko mazutu ishobora kubashiriraho ibibazo bikaba byababanira ibibazo kandi mwarimu bifite aho mubirebera imbere yanyu ibyo rero mujye mubyitwararika mwakoze rero gukurikirana iyi nyigisho tubibutsa gukora subscribe ndetse mushobora no kujya kuri website ariyo www.akadomo.rw mugakurikira inyigisho zigiye zitandukanye z'ubuhinzi kandi ndabizi ko muzaryoherwa murakoze cyane.